Welcome to the Homeless Girl. Mu by'ukuri dutangiye ibiganiro bimeze neza hagati ya Mama Lewis, hagati ya Lise ndetse na Lucky. Mu by'ukuri sabo gusa, kuri Tricia nawe telefone yarayemereye neza, we na Dani. Mu by'ukuri reka duhite twanzika vuba vuba byihuse kugira ngo byibuze tuze kuryoherwa n'iyi filime, kabone nubwo isa naho itagaragara ku mashusho, ariko ndatekereza byibuze hari ibintu by'ingenzi tuba tugomba guteraho de commentaire. Baza umuntu kubeshya ko agukunda niba ashobora kwihanganira gukunda ibyo ukunda, kabone nubwo byaba bimugoye. Muri rusange iyi niyo mimerere Mama Lewis aka kanya tuvugana yisanzemo. Yabonye ko intambara y'ubutita yagiye arwana n'ubundi yari amahitamo mabi nk'umubyeyi udafite urugero rwiza. Umunota wa nyuma, amaze guhumurwa n'ibyiza abana be bakomeje kugaragaza, like Nana amwingingira kuba yakwemera umukazana nka Alice, kandi murabizi neza yuko Nana ari we warwanaga intambara y'ubutita kugira ngo byibuze Alice arindagire cyangwa se ahotorwe. Hanyuma yo kurwanira urukundo we na Tricia, ndetse yumva ko byibuze Tricia yagakunze Lewis, hanyuma nawe akikundira Dani. Gusa Nana yaje kubona ko uwo mukino udashoboka, urugamba aza gushyira hasi umupira. Tricia abonye ko n'ubundi watumye ava mu mahanga ngo aze bakore ubukwe, nanone umutima we yarawerekeje mu kindi gihugu cyangwa se mu yandi mahanga, nawe akora turn back yerekeza kwa Dani. Aho ngaho mbere y'aho gato byabanje kugorana, kubera ko yari agifite ibyiringiro by'uko Lewis baguma kumuhaciriza byibuze azahindukira. Murabizi ko hari n'igihe yigeze kuvuga ko icyawe ntaho kijya. Muri rusange koko iryo jambo yakoresheje, kabone n'ubwo wenda atabirisobanukiwe neza, ni uko biri. Niba warigeze gukunda bya nyabyo, ibaze uti: "Ese urukundo rwanjye rwahuye n'imbogamizi bene aka kageni nka Alice?" Nk'uko uyu munsi tuvugana yaba ari nkuru, ndetse akazibwira abantu benshi cyane kugira ngo byibuze bamenye inzira bagiye kunyuramo mu nkundo. Mu by'ukuri Alice uyu munsi arishimye cyane ku buryo udashobora kuba wakumva, bitewe n'uko uwamurwanyaga nawe yabashije kuba yashyira umupira hasi, akavuga ati: "Reka nsange umukazana w'umwana wanjye, nako umugore w'umwana wanjye, kubera ko yiteguye ko n'ubundi ambera umukazana kandi ngomba kumwakira uko byagenda kose." Hanyuma y'ibyo ngibyo Alice bikomeza kuba byamurenga. Nyuma y'intambara y'ubutita n'ibitero biteye ubwoba bakomeje kuba bamugabaho hafi kumukuramo umwuka, icyakoze uyu munsi tuvugana ntabwo uko nguko ariko bikiri, ahubwo gahunda y'ubukwe irarimbanije hagati ya Alice ndetse na Lewis. Ikirenze icyo ngicyo nshaka kuvugaho twakwigira nyine kuri uru rugero turimo gukura kuri iyi episode, ni uko burya imbaraga z'urukundo ziba zitandukanye n'ibyiyumviro by'abantu, cyangwa se iby'abantu batekereza ako kanya, yaba yashaka akabivamo cyangwa se akabikomeza. Urukundo rwa nyarwo ruza rurimo n'agahato, kuko uba umeze nk'umuretwa nyine w'ahazaza hawe, nta kindi kintu na kimwe cyo gukora ufite kuba irimo kuberamo imbere mu mutima. Imyanzuro n'amahitamo, amarangamutima ayobora ubuzima bwawe ako kanya igihe wamaze kuba wasinya ko winjiye mu rukundo, nta kindi uba utekereza uretse wa wundi werekejeho ubuzima bwawe bwose. Gusa ari nako bibabaza iyo badutengushye cyangwa se bagatuma duhinduka ibindi bindi, bitewe n'uko isezerano twari twaramaze kuba twahereza imitima yacu ryahinduwe. Mu by'ukuri nta muntu n'umwe ugomba kuza gukinisha amarangamutima yawe, kuko igihe cyose ahagurutse ngo akore icyo ashinzwe gukora muri wowe nyuma y'uko utegereje urukundo cyangwa se umukunzi, mu by'ukuri uwo muntu aba ari umwicanyi kandi aba akwishe uhagaze. Niyo bakurwanya, nubwo bakwica, nubwo bagutoteza cyangwa bakakuvuga nabi, igihe cyose uri mu rukundo kimwe na Lewis na Alice, ntabwo ushobora kugambura ngo uruvemo direct, ahubwo urwana intambara y'ubutita byibuze kugira ngo urebe ko bamwe bakurwanya bacika intege, ukomeza kugaragaza urukundo rwa nyarwo. Ibi ngibi nibyo Alice ndetse na Lewis bamaze igihe kirekire banyuramo, birengagiza inzira z'amahwa ndetse n'inzira z'inzitane. Bakomeza kuba bakora urukundo rwa nyarwo kugeza ubwo ababarwanyaga babonye ko nta kintu na kimwe basenya ku rukuta bamaze kubaka mu mitima yabo, maze bamanika amaboko, ari nako kwemeza cyangwa se nabo bakemera ko ibyo bahisemo ari ibyo ngibyo. Ubwo aka kanya dutegereje ibigiye kuba hagati ya Tricia na Dani, hanyuma umwanzuro tuvuge tuti: "Urukundo byange rukunde rugomba gutsinda." Murakoze, turi kumwe.